sha merci kunzana hano hantu rwose kandi ni heza nahakunze ni heza pe. nawe wakoze kwitabira ubutumire bwanjye ariko noneho ukarenzaho n'akandi kantu k'akarusho. Akarusho ko kubahiriza igihe? Njyewe rero kubahiriza igihe ni ibintu mp'agaciro cyane. Nako niko ariko akanejeje n'ukuntu waje wambaye. Ubuse ni neza cyane Chris. You are very smart. Umuteguro w'uyu munsi wari special. Uyu munsi ndumva nshaka kukubwira amagambo adasanzwe. Agiye. Karame. Guteza amatwi. Gusa nizere ko ari meza. Mu by'ukuri wambajije kenshi niba ngukunda. Ariko nkijijisha singuha igisubizo. Gusa ukuri nuko nanjye ngukunda ndetse no kurusha uko nkunda. Urambwiye ngo nawe urankunda nk'uko ngukunda? Ibyo simbishidikanyaho rwose. Kuko usibye nanjye nyinsi nta n'undi mukobwa utakwifuza gukundwa n'umusore usa nkawe. Sori gato nkubaze Yagiye. Nkuterure, nkuheke, nkumire bunguri cyangwa nkurume bigira inzira. Ndumva mbuze uko nifata muri aka kanya. Oya nawe wikabye. Turi muri restaurant kandi harimo abandi bantu. Ntabwo tugomba kwifata nk'abana. Ibyo uvuze ni ukuri koko ntabwo twakwiteza abantu. Gusa nanjye mfite icyo nshaka kukubaza kimwe. Kugira ngo unyemerere ko nkunda se? Oya. Kugukunda aho ndagukunda kandi sinteze kukwanga. Ahubwo icyo nshaka kukubaza, burya wanzungurutsaga hirya ushaka kumpa igisubizo, nawe warankunda gukihagararaho. Umuntu aba yaragiriye ibikomere byinshi mu rukundo Chris. Usanga rero ibyo bikomere bituma udapfa kwizera umusore wese ukubwiye ko agukunda. Yaba ari umusore usa nkawe ubwo bikaba ari ibindi. Kuko kwizera ko umusore mwiza nkawe nta wundi mukunzi yaba afite biba bigoranye pe. Nyumvira nk'ibintu byatumye umara icyo gihe cyose waranziritse ku katsi. Ubwo si ubimbaza nkabikubwira ko nta wundi uhari. Nta kibazo niba ushaka kunkubaza. Ndakubaza ibibazo ndacyabifite byinshi. Agiye. Karame. Mbaza icyo ushaka cyose. Nushaka umbaza impigi ndakubwira nakayihatse. Chris. Karame. Nawe ndebye umbona nk'uko mubona. Ubona nawe umugore w'inzozi zawe. Kuko nanjye mbona wambera papa w'abana. Nicyo wambazaga? Uya sicyo. Reka nkubaze gutya. Ese ni nkwemerera urukundo tugakundana? Ibyo uzamenyaho byose nta na kimwe kizahindura ko uzakomeza kunkunda nk'umugore wawe w'ubuzima bwawe bwose.